imirwano ikomeye cyane hagati y'ingabo z'u Burusiya n'iza Ukraine yari maze imensi yarafashe intera ikomeye cyane mu bice by'imipaka ibihugu byombi bihuriraho ariko ku nshuro ya mbere noneho kuva iyi intambara imaze imyaka ibiri n'igice irwanwa n'abasirikare b'abanya Ukraine barwanira ku butaka noneho basunitse bikomeye cyane n'ab'ingabo z'u Burusiya ku buryo bahahanganiye igihe kinini imensi ibiri yikurikiranije abanya Ukraine bagerageje kwinjira imbere cyane ku butaka bw'u Burusiya mu bice bya Kursk ni imirwano yahagabanije ubukana kuri uyu wa gatatu ingabo za Ukraine babashije kuzisubiza inyuma n'amagana menshi y'abasirikare b'abanya Ukraine n'ibitwaro byabo biremereye bisa naho nabo baburaga gato gusa ngo bagereye imbere cyane mu Burusiya mu cyo bita nabo kuri imwe ngo bizarangira hari igice kimwe cy'intambara barimo ibera mu buryo buhoraho mu Burusiya icyo gihe ngo ni nabwa hari Uburusiya nabwo buzemera ko bari mu ntambara naho ubu ngubu buracyafite ishingiro ryabwo ryose ryo kubyete bitero biraho zikora muri Ukraine koko n'ingabo z'Abarusiya muri ibyo bice zari zimaze imensi nanone koko arizo zifite inshingano zo kwirwanaho bahanganye no gusubiza inyuma abanya Ukraine ngo be kwigabiza intara ya Kursk atari bo bagaba ibitero Abarusiya kuri iyi nshuro ahubwo ari bo barwanaga no kubikumira ari Ukraine itera Uburusiya aho kubikinyuranyo cyabyo kimenyerewe n'intambara ikorerwa ku butaka bwa Ukraine gusa uretse wende ibitero shoma byagiye bikorwa bifashishije ibisasu biremereye na za misile basanzwe barenze umupaka bikagwa mu Burusiya umugaba mukuru w'ingabo z'u Burusiya Valery Gerasimov vate ku isaha ya saa 11 n'igice mu rukerera ku itariki esheshatu ejo bundi muri uku kwezi ingabo za Ukraine nibwo zatangije igitero gikomeye mu gisa naho bari bagamije gufata igice cy'akarere ka Sudza bakakagenzura aho mu ntara ya Kursk ariko basubijwe inyuma birabananira n'imirwano yarahoshejwe nta numwe ukiri ku butaka bw'u Burusiya ubu ngubu Perezida Vladimir Putin mu biganiro n'abagize guverinoma yavuze ko icyo gikorwa Ukraine yagerageje gukora ari ubushotoranye bukomeye bagomba guhanirwa ati duhereye ku byabereye muri Kursk nkuko mubize ubutegetsi bwa Kiev n'ubushotoranye bukomeye bakoze nkuko bisanzwe ari nayo mpamvu turi mu ntambara nabo ariko noneho ibyo birakomeye ku buryo tudashobora kubijenjekamo bagiye baruhaye ibisasu byabo by'amoko yose yabaho ku nyubako n'ibikorwa bya gisivile nyuma y'ibi biganiro ndahura n'abayobozi bakuru b'amashami yose ashinzwe umutekano mu Burusiya Minisiteri y'ingabo itsinda ry'abasirikare bakuru mu buyobozi bw'ingabo zacu FSB n'ishami rishinzwe ubugenzuzi bw'imipaka mu kigo cy'umutekano w'igihugu nyuma yabyo noneho tuzakora raporo yuzuye ku byabereye muri icyo gice cyose abari nayo dushingiraho tumenye ibyo tugomba kuryoza Ukraine y'ibyari byo Nibitero bikomeye cyane rwose Ukraine nayo yakoze muri icyo gice byatangiye kuwa kabiri ushize mu rukerera ari abasirikare b'abanya Ukraine babarirwa mu magana hamwe n'ibimodokari byabo by'intambara birimo ibifaru n'ibindi bikoreshwa mu buryo butandukanye mu ntambara baturuka muri Ukraine bambuka umupaka berekeza mu burengerazuba bw'intara ya Kursk ku ruhande rw'u Burusiya ingabo z'u Burusiya nazo zigashimangira ko bahise bahagurutse indege nyinshi z'intambara bakoresha n'ibisasu bya muzinga byinshi bivangavanze na za misile ngo ni n'ubwo bwinshi bwabyo no muri rudasanzwe basutsweho ndetse n'undi mubare nanone munini w'abasirikare b'Abarusiya bahise bahurura bava mu bindi bice bihutisherezwayo bwangu ngo bidatenze babasha gutatanya byihuse abo banya Ukraine bakwira imishwaro bose basubira inyuma iwabo muri Ukraine aho bari baje baturuka n'ubundi Icyagaragaye ngo nuko ingabo za Ukraine zaba zari zigambiriye muri intara ya Kursk gishobora kuba kwari kuhasengeye ikigo kinini kihabarizwa mu karere ka Sudza gikoreshwa nk'amasangano magari y'imiyoboro ya gazi ivanwa mu Burusiya yerekezwa mu bindi bice bitandukanye by'Uburayi hakabarizwa kandi n'ikigo kinini cya nucleaire y'ingufu z'amashanyarazi ngo byashoboka rero ko atari gahunda rwose yo kugira ngo nabo wenda babe bagiriye ibindi bice by'ubutaka bw'u Burusiya bigarurira babe banabigenzura mu gihe kirekire nk'uko Abarusiya nabo babikora iwabo muri Ukraine Kurundi ruhande ibyakozwe byose muri icyo gitero cy'abanya Ukraine mu Burusiya byasunikiye Perezida Putin gukusaniriza hamwe inzego zose za gisirikare iza guverinoma ubutasi n'umutekano mu gihugu mu nama n'ibiganiro byikubagaho ako kanya nyuma yo gusubiza inyuma ingabo za Ukraine zari zigabije ubutaka bw'u Burusiya nazo muri ibyo bice bya Kursk ngo ni ikimenyetso gikomeye cy'igikuba kidasanzwe byari byaciye mu Burusiya no gukomera ubwabyo kw'imirwano yabaye mu minsi ibiri ikurikiranye Hari amakuru ashimangira ko barwaniye imbere mu Burusiya ingabo za Ukraine zikabasha kwinjira imbere mu butaka bw'u Burusiya nyine kugera mu birometero birenga 15. Cyakora kandi nanone nubwo imirwano yamaze igihe kinini ariko ngo byaba byaratewe n'uko intasi za Ukraine zari zabonye amakuru yezewe yuko muri icyo gice hari hamaze imensi hagabanijwe cyane abasirikare babarizwaga ku mupaka bahavangwe berekezwa mu bindi bice ngo n'ibitwaro bihambaye byaharindaga byari byarimuwe bijyanwa ahandi
ngo ni na hamwe rero muhari harinzwe mu buryo byavugwa ko bwari bworoheje cyane ugereranije n'ibindi bice by'imipaka y'ibihugu byombi bihuriraho nabo rero abo banya Ukraine bahita baca muri icyo cyuho mu buryo bwa biborohereje bahita bambuka umupaka barwanira imbere mu Burusiya guhera kwa kabiri ushize mu rukerera nibwizo ngabo za Ukraine n'ibimodokari byazo byinshi by'intambara bambutse umupaka ni nacyo gikorwa cya mbere kinene gusumba ibindi byose bagezeho cyo kugeza imirwano ku butaka bw'u Burusiya kuva ibihugu byombi bibarijwe mu ntambara byeruye mu kwa kabiri kw'ibihumbi 2022. Nyuma y'urwo rugamba u Burusiya buremeza ko ari abasirikare 260 ba Ukraine bahiciwe barindwi ngo batawe muri yombi bagirwe imfungwa z'intambara hasenywa n'ibimodokari byabo by'intambara 50. Guverneur Alexei Smirnov w'intara ya Kursk aho imirwano yabereye aravuga ko ubu noneho bahise batangiza ibihe by'imikwabu ikomeye amarondo n'igenzura rihoraho ku mupaka ku buryo ngo badateganya rwose ko abanya Ukraine bazongera kubasha kugiraho bavana icyuho cyatuma bongera kubatungura ngo bagabe ibitero nk'ibyo muri iyo ntara y'u Burusiya. Mu bihe byashize rwagati muri iyi ntambara hari indi mirwano yagiye ibera n'ubundi mu Burusiya mu bitero byagiye ahanini bikorwa n'imitwe ibiri y'abarwanyi b'Abarusiya Russia Volunteer Corps na Freedom of Russia Legion abo bemeza nabo ko barwanyi ubutegetsi bwa Vladimir Putin ariko bagakorana n'ubundi n'ingabo za Ukraine cyane ko abatari bake muri bo n'ubundi bagiye batera Burusiya bwabo bava muri Ukraine ariko kuri iyi nshuro n'abasirikare noneho ba Ukraine ubwabo babyikoreye. Nyamara nanone hari bamwe mu nzego nkuru z'igisirikare n'ubutegetsi ku ruhande rwa Ukraine bo bavuga ko ibitero nk'ibyo badashobora kubyeshemera ibyo byageraho byose ngo kuko basanga birimo amakosa akomeye cyane mu buryo nta mugambi n'intego bihamye mu buryo burambye byagira kuko n'ubundi ngo baba batagambiriye kugumana nabo ibice runaka mu Burusiya ngo babigenzure mu gihe kirekire ibyo ngo babibona nko gutagaguza bidasanzwe ingufu no kwaya ibisasu byabo bikarangira nta n'ikihariye kiramba babivanamo bagasaba ahubwo ko byahagarikwa ntibizongere no gukorwa muri ubwo buryo ahubwo bagafata igihe cyabo gihenze cyane banita ku kugerageza kwesubiza ibice by'igihugu cyabo Burusiya burambanye cyane mu burasirazuba. Nyamara ku rundi ruhande ingabo za Ukraine ngo zigomba kuba ubutumwa zari zifite muri ibi bitero ubutomoye rwose kujya gusenyera ibyo bigo byashinzwemo amasangana kusanirizwamo gaze yoherezwa muri Hongiriya na Autriche ahanini ivanwa aho ngaho mu Burusiya bibarizwa hafi aho yaho bagabye bitero byaba ariko nanone bagakumirwa rwagati mu mayira batarahagira ngo babituraguritse ngo amafaranga niyo matoyari y'intambara ubwo rero ngo kuko nta na gato kajya kava ku mwanzi uko kaba kangana kose ngo kagire icyo kamuhungabanyaho guhagarika iyo business nabyo bigahombye u Burusiya hakagira amafaranga y'ubwishyu bwa gaze niyo cyaba igiceri kimwe cyonyine gusaba adakomeza guhabwa nabo banyaburayi wenda ngo buhoro buhoro bakena bakaba aba Barusiya yabana nanirwa kwishyura ikiguzi cy'intambara kuri Ukraine yabo cyangwa nanone ngo bikabye bikorwa byihariye muri sabotage bari bagambiriye mu kwangiza icyo kigo cya nucléaire twagarutseho kihabarizwa nabyo ngo byaba ari ibintu bifatika cyane rwose mu gutegura ibitero nk'ibyo bambuka umupaka bakajya kurwanira ku butaka bw'u Burusiya. Uretse n'ibyo kandi ngo n'isaha imwe yonyine gusa bamara barwanira mu Burusiya ifite ikimaze kinini cyane mu kumvesha Abarusiya n'ubutegetsi bwabo ko nabo nta mahoro bavuga ko bakomeza kugira kandi ingabo zabo zaratangije intambara ku gihugu baturanye nacyo. Ku rundi ruhande ariko kandi hari bamwe mu basesenguzi mpuzamahanga mu bya gisirikare bagaragaza ko ku mpande zombi ngo hari ikibazo gikomeye cyane cy'ubuke bw'abasirikare imibare mito cyane hagiranijwe n'abo bakeneye ngo ntabwo iki gitero cya Ukraine nacyo cyari gushoboka ku Burusiya ngo ni ibintu byagezweho gusa kuko Abarusiya nabo bafashe igice kinini cy'abo basirikare bose bahabarizwaga bajya kurundwa mu bindi bice nka Donbas na Crimea mu kurahirira ko batazigera bahatakaza bibaho na santimetero karimwe gusa y'ubutaka ni intego iri hejuru cyane ku buryo bibasaba abasirikare babarirwa muri za miliyoni kugira ngo babigereho. Ubu n'Abarusiya bohereje abasirikare bamaze kubarirwa mu 520 bose babarizwa muri Ukraine ubu ngubu mu gihe kandi bagishakisha bubi na bwiza n'abandi benshi bukoherezayo ibyo biratuma hari ibindi bice biba bibereye aho ngaho gutyo gusa bitagenzurwa bihagije n'umubare ufatika w'abasirikare haba mu bindi bice bimwe na bimwe bagenzura muri Ukraine kimwe n'imbere iwabo mu Burusiya. Ku ruhande rwa Ukraine nabo nuko bimeze no kurusha Abarusiya aho bw'inshuro nyinshi bafite ubu ngo babasirikare bake cyane nk'inshuresha tukurusha abo bakeneye kandi urubyiruko nanone abasore n'inkumi b'abanya Ukraine ntabwo bashaka kujya mu gisirikare cyabo rwose barakwepa bakajya gushaka iyo bihisha ngo batagishyirwamo nuko ngufu kuko byahinduye itegeko abandi bamara kugishyirwamo akabari ikibazo cy'imense mike gusa bakongera gutoroka batorongerera mu buzima bwa gisivile cyangwa abandi bagafata iyo buhungiro bakareba iyo bamenera ku mipaka bakigira mu mahanga.
Uburusiya bwabishyize ku yende ntera nabwo mu kuzamura cyane imibare y'abasirikare babo bakeneye ubu ngubu abarenga miliyoni imwe n'igice byihuse cyane baragera kukwemera no gutanga ubwenegihugu bwabo n'ibifaranga umurundo wabyo ku banyamahanga bari bo bose bemera kwinjizwa mu ngabo zabo. IFX Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa sukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 484 2127. IFX Technology Limited. We are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye? Gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe? Muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira n'ubwuzu. Muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka dekorasiyo, sumezasiyo, kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Mereza. Inzozi Park. Duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932. Nari narivurije ahantu henshi cyane ariko byari byaranze. Nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Everlife, bambaye imiti ndakira neza, ubu nta kibazo mfite. Nari ndwaye prostate n'ibindi. Mwabyiyumviye, ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri Everlife, icyizere cy'ubuzima.